I don't want peace. I want problems always. God have mercy upon us. Ngicyo cyaje, mwitegure. Cyane rwose. Twongera kuzaba bya bindi by'intu. Cyane, mwitonde. cyane. Mbereke, mwitonde, ntabwo Iki ni igikapu cyanjye ariko. Ugikuye. Iki ni igikapu cyanjye. Icyanjye. Nambere reka kamubwire. Twaguhereye kare tukubona kuri kwirukanka. Wambaye iki? Imigendo yasimbutse. Wambaye nyine. Hari umuntu watwaye igikapu kiwe nk'uki. Ariko mvuye gusarura imyaka yanjye, man. Urebe ikirimo, mwana. Umva, reka mbabwire. Kandi ntukagire ubwoba, man, ntugatinye, nta mupaka. Reka nkwereke. Reka mbere. Nakirekuye. Buretse se mwibura. Mubona? Buretse. Mubona? Buretse wigire. Mubona? Mubona? Harimo baro yanjye. Eh. Umva nyine, reka mbabwire. Sibyo? Reka mubafatire ashobora kuba yibye ahantu. Kubita ingegera. Sibyo? Iki ni igisambo. Reka mbabwire nyine. Itonde, mwana, itonde, mwikorere, ndamujyana. Buretse mbabwire nyine. Iki ni igisambo. Iki gikapu kirimo boro. Izi boro nizo mvuye gushimuta ahantu. Ntabwo mutonde tuzigabane. Iki ni igisambo. Ese hano harimo angahe? Umva nkubwire. Ikindi cya kabiri. Ibi binyusi njye nabyo naruhira. Wa muginga, umva, reka nkubwire. Ngenda mutwara, man. Ahubwo, man, kano gashati, man. Umva, mundakura mwambwamo. Turebe kano gashati. Harimo amakaye y'abanyeshuri. Umva se. Imikandara pu. Wowe wambwa we ntituvukana. Bikaba. Njye akagenda gakuramo kabisa. Iyi mbwa, iyi ngiyi. Gusa ngenda cyane iki, man? Niyo mpamvu yavuga ngo ufite Wambwa wowe ntituvukana wowe. Naho ndi mbwa, naho ndi mbwa ko wibagiwe Nubwo kuri muravukana, man. Uyu turavukana. Wakomeje kwiduhisha ngo Iyi mbwa turavukana. Zana iyo myenda, pakira mwana, pakira. Man, waretse. Gwefere wamfashije. Pakira. Gwefere wamfashije. Zana iyo myenda. Pakira iyo myenda, nabafashe, pakira iyo myenda. Fata icyo biginga. Imbaraga mfite urabizi, bapakira ashatse kugenda. Ibi bisambo baba batujijisha. Shyiramo, mwana, shyiramo. Man, twigendere, man, twigendere, man. Twigendere, baramana ujye wireka. Mwe none se ko Umva, muzijyanye? reka tujye tubareka shama. Akatana mwebwe mu None se ko muzijyanye? Wanya n'imbwa we se wowe ubaduteje. Babatije gute se wigeze ubimbwiye? Genda, wanya n'imbwa. Ujya kwiteranya nawe umufata mvuye kwiterera boro ushaka. Gusa wowe wigeze ubimbwira ko ugiye kwiba? Ubu niyo. Ndabizi ko neza Umva ugiye nkubwire. kwiba, ubanza ukabimbwira ahantu ugiye kwiba. None se Mama, wigeze narakubwira. ubimbwira? Iyo mvuye kwiba akuzanira ukarya, uzi ko nkora muri minisiteri. Ariko nyine nakubwiye ngo iyo ugiye kwiba ubwa mbere aho urazi wagiye warumbwira ahantu ugiye. Ahantu ngiye. Nanjye tukabikora kwaje. Nese iyo ngiye buri gihe ndakubwiye. Nese uko wari wambaye kino gikoto nakukumenya gute? Iyi ngofero nayiguze tutari ku mwanya n'imbwa. Nese nimba waguze turi kumwe twari twabivuganye. Reka tugire, reka nkubwire ibintu utangiye kwiga. Ibihe se? Tugende. Kari ubikoze wewe. Banza witonde, wumva tunabiriye imwe zicarana turebe. Kare urabona iyi ni karere wakina ibibanze neza dore gatanu. Man, siko nari nagize ngo se ni baro, man. Abana bo kwa bosi bakunda ibaro, ntabwo tubamo 1000. Kano gapira. Ni sekisi ni yawe. None se reba n'urukweto rwarwasi, ibiceri baraduha mu none. 500. Yafashe iraboneka waruntu. Wayibonye aka gashati, wabonye umukandara abaye abana biri. Siko man bandikaga no mu makayi, man. Reba babareze, mwana. Bandikaga. N'ibitunguru basigaye babijyanaho. Aka ngaka, man, turaza. 100 twabitsindiye. Ntabwo by'ijana, man, turaza kugategura. Siko man tumaze Turagura umunsi ubugari umwe, gusa. ibiri, itatu tutarya, man. Tubakoze umuti, pakira twigendere. Ahubwo na Wakintu eba ipose yabonetse, man, waruntu. Uyu utagize ubwenge wazahapfira, simubeshye. Kigali, man, iragoranye. Sha, biragora, pakira hano bari abantu bo kwa bosi bimeze. Banze no kutwishyura ko twajya twibajijisha bakatwihera Sha, kuri bya byore. biceri babaha. Twebwe Ukuntu tugiye kubigenza, tugiye kunyura hariya mu bipangu by'abakire hose tubati. Ariko Imyenda noneho make, ducunge make, bya make. bitipe. Byonyine tujye Wabonye tubona ibintu bya amafaranga. bidukoze natwe tutaza n'ubugoryi nka buriya. Uko bimeze, man. Wigendere. Tugende.